Musi nabazaniye umusore mwiza, uri mwiza. Merci. Warubizi? Ndabimenye. Urabimenye, tubuke ko rya mbere bikubwiye. Oh yes. Ego. Ntabwo mbyemeye. None se na girlfriend wawe ntarabikubwira? Biraza kugorana. Ni ikihe gihe kinini wegeze umara utoga? Igihe kinini nigeze mara ntoga. Ndaza kubimenya ariko. Urazi kubimenya. Hapa na hano. Urazi kubaza kumbariza ahandi. Wamubwira nari. Oya. Rukundo wampiriye sanga n'abandi bafite ibisebe bikeneye komorwa genza ubarebe. Hello guys, hello my people, hello our people. Umva ndatekereza tumeze neza twese muri uru Rwanda. Ngiye meze neza mba numva n'abandi bameze neza. Gusa n'abatameze neza bakomeze kwihangana. Hari abantu benshi baba bari mu mpande zitandukanye bafite ibibazo, Imana ikomeze kubarengera kandi babe hafi. Uyu munsi rero ndagarutse ndi kumwe n'umusore hano. Reka mbanze mbatera amatsiko. Reka mbanze nisuhurize abantu bari hanze y'u Rwanda, ibihugu byinshi bigiye bitandukanye. Umuntu wese uri gukurikira James and Oliver muri aka kanya, ndamubwiye ngo hi. Ndatekereza turi amahoro, twebwe tumeze neza. Nawe umeze neza? Nanjye meze neza. Umeze neza cyane. Umunsi nabazaniye umusore mwiza, uri mwiza. Merci. Warubizi? Ndabimenye. Urabimenye, tubuke ko rya mbere bikubwiye. Oh yes. Ego. Ntabwo mbyemeye. None se na girlfriend wawe ntarabikubwira? Biraza kugorana. Oya, ntabwo arabisha igisubizo duhaye. Ntabwo arabikubwira? Baba, ariko nta, I don't have any. Nta mfite. Nta mfite? Oh yes, ntabwo nabyemera. None se kubera iki utamufite? Nacyo ni ikindi kibazo, kuko kitamufite. By choice. Ni choice yawe. Okay, birumvikana. Noneho sasa tugiye kuganira, uyu munsi nazanye new content, tugiye kuganira kuri iyi content nshyashya. Ndatekereza abantu bakundaga James na Oliver mu mapranka, n'iyi ngiyi ndabizi ko muzayikunda. Twatangiye sasa, ngiye kujya mbatumirira abantu beza, bari smart, murabibona. Hano wanatumiye ukuntu ameze. Nyine ndashaka kujya nganira n'abantu, urubyiruko muri rusange, tukaganira nabo, tugakina ibintu biri funny. Ndatekereza uzaruhuka ndetse natwe tuzishima kukubona. Uduha views yawe, like, share, comment. Reka mbabwire ngo you're welcome kuri James and Oliver. Uyu munsi rero turatangiye. Watubwiye ko twa Jonathan. Ukora ibiki muri rusange? Kuvuga ngo ndi ama artist, fine and tattoo artist. Okay. Yeah, that's it. Ariko ngo uratera ngo amatatu ngo kukava ngo muri Rwanda, muri uru Rwanda. Ubutaha uzanterera cyangwa nonaha tayari? Nabonye noneho ukuntu arenze agendana n'udukoresho twe, ubu tayari mu kanya uraje unterere, sibyo? Ntanagukorera nawe. Ngoyankorera nabirenze. Nese ubwo mfite nk'ahandi hantu ngiye kuhashyira, hari secret ino ni imbere ya kamera, wahita ubyemera? It's a choice. Nese wiyumva uti iyo urimo guterera tatu, kwa kundi uba urimo gutera tatu nk'umukobwa, si ujya uterera abakobwa? Nihe hantu ujya umuterera ukumva birakubangamiye? Nta na hamwe. Ntaho. Nese nk'iyo uri kuyitera nk'ahantu urugero, uba wumva umeze ute muri wowe? It's normal mood. Oh yes. Nese ubuzima bwawe wumva ukiri normal nk'uko nyine byatangiye umeze? Ego. Oh yes. Yeah. Irahira. Aya, tujye kubwizanya kuri ibyo bintu tujye gukora, tujye kuganira turi free, sibyo?
ninje nawe twenyine turi hano nta wundi muntu hari I'm going to go to the house. Ndaza kubimenya ariko urasa kubimenya hapa na hano urasa kubaza kumbariza ahandi wamubwira ntari oya ndasuka isinge ngo wambwira ntari oya feel free umbaze as you assist us ibyo twahuye uyu munsi ariko tugiye kuganira neza reka twikomereze channel yitwa James and Oliver ubwo urumva ni njye Oliver James ntaho hari ariko ndatekereza uraza kumumenya sibyo no ni boss wanjye ni boss ahari reka musuhuze abari mu kazi kenshi none tujye gutangira na game ya cyane guys tujye gukina uyu mukino ni mwiza urasekeje nyine urashimishije muri make ndakubaza ikibazo nsubize na urambaza ngusubize sibyo none no hano natunganyije utuntu nama nimero y'ibibazo tujye kubazanya ikibazo uri butombore nicyo ndi bukubaze nawe ikibazo uri bumbaze nicyo ndi buze gutombora hano sibyo tayari dutangire atangira nawe reka ndushyire hano noneho ni ndutangira nje ntangire hari ibibazo ba bisekeje ako ngiyewe ntari bi ndagusubiza ntumbuye karindwi mana yanjye nize reka atari igituma niva ni uwuhe muntu uzwi wa kera wifuza ko waba warahuye nawe ni uwuhe muntu nzi wa kera nifuza kuba naraho uzwi urese n'indera uzi na nyiri muto nakundaga Jay Polly naramukundaga cyane yaririmbaga indirimbo nkazikunda none nkumva rifuje guhura nawe gusa nyine ikintu cyambabaje no kwitabye Imana ntaramubona face to face kaji manishimwe no boye kibazo kise tariyet ninde muntu muri telefone yawe wahamagara agahita gufata uhamagara nyine agahita kwitaba ibi bintu turimo gukora turi kubwizanya ukuri sibyo nukuri yego soninde ni grammaire yeee uzukari ari umuntu ntatekerezaga mu buzima bwanjye nyine abantu benshi ntabwo bapfa guhita batekereza icyo kintu ntabwo abantu bahita batekereza ko grammaire wawe ariwe muntu niwe muntu mukunda kuvugana cyane wapi ariko ntabwo nkimuhamagara ahita yifata kuko akaba yihorana niba abakecuru baba bazifite hano mu gatuza ahantu hose abayifite twagiye nigiye gukurikiraho izihe nzozi z'ubusazi wageze urota mana inzozi z'ubusazi nigeze ndota gusa ndazibuka
reka ngo utere story yari inzozi z'ubusazi nigeze ndota. Kera nkiri umwana twari batoya, ngakunda kurarana n'umuvandimwe wanjye kuko kundi murarana nyine ku gitanda turi babiri. Noneho umunsi umwe ndota ndi kurwana, sinzi umuntu wari umkubise, sinzi ukuntu, gusa na yose ndi kurwana. Noneho nanjye ndamufata naramukubise nijoro, urumva, ndamukubita cyane none ahita akanguka ahita amfata amaboko, nicuye nsanga yamfashe amaboko, arambaza urampora iki? Nubwo mbese ndose ndi kurwana nyine ndimo gukubita umuntu wankubitaga, noneho nyine numva biransekeje ko n'ubu iyo mbyibutse ndaseka. Ngo ni igikurikiye, ni wowe ukurikiye, twagiye nta bintu byo kubeshya. Five. Wigeze ukubitwa mu murwano? Byari byagenze gute? Narakubiswe kera. Ngo warakubiswe kera, warakubiswe kera tugiye primaire. Mukiri primaire? Tukiri primaire. Wakundaga kurwana? Twari muri club ya karate. Mwari muri club ya karate. Noneho rero byari byagenze gute ngo ukubitwe cyane? Yongoza. Twiyanza kuba ari bari baturi hejuru tu. Baradukubita. Barabakubita koko. Ubu se ibitekereje iki gihe urabyicuza cyangwa wumva byari bisekeje mwabigaruka? It's normal. Experience ubuzima. N'ubuzima. Okay, twagiye. Ni ikihe kintu utinya kurusha ibindi? Ikintu ntinya kurusha ibindi ni ukurwana, kuba nababaza umuntu kuba namukorera ikintu kibi cyangwa kurwana ngo bankubite. Niyo batankubite ntinya ikintu cyampuza n'umuntu cyane nyine. So like reba nk'ukuntu ushobora nko guhura n'umuntu uri kwiruka nawe yenda ari kwiruka mugakubitana cyane, nyine ntinya ikintu cyambabaza cyangwa kubabaza umuntu. Nicyo kintu cya mbere ntinya mu buzima. Nibyo bintu bibiri ntabwo ari ikintu kimwe. Ntinya kuba nahura n'umuntu, reba nk'uko muri gukina nka football, kuri ujya kwataka umuntu mugahura cyane, ibyo bintu ndabitinya mu buzima n'ubu ngubu, kuva kera kugeza n'ubu. Ibintu nyine by'imikino iri buze gutuma ngira ikibazo ndabitinya. Ikindi kintu ntinya kubabaza umuntu mu buryo ubwo ari bwo bwose, yenda bw'amarangamutima, kuba namukorera ikintu kikamubabaza. Ni ikihe kintu cy'ubwana ugikunda kugeza n'ubu, wakundaga gukora cyangwa ikintu wakundaga ukiri umwana kugeza n'ubu ukaba ukigikunda? Ikintu wakundaga kuva kera kugera ubu. Kuva kera ukiri umwana still now ukaba ukigikunda? Drawing. Drawing. Wow. Sha ni byiza. Ni byiza cyane. Six. Ni ikihe kintu giteye isoni abantu bagufasha uri gukora? Sunikira. Ikintu giteye isoni abantu bafashe ndi gukora.
urareba kera babirasekeje bintera isa ni n'ubu sibyo reba nka kera hari ukuntu wabaga nko ku ishuri ufite nk'aka boyfriend kagutereta tukiga primary nka boyfriend nyine akaza kukureba muri karitsiye ibyo bintu urabizi cyangwa nawe wajya kujya kureba abantu muri karitsiye muri karitsiye gute muri karitsiye kuko ndasanga nk'umukobwa atuye nk'ahantu ukajya ujya kumurebayo mu rugo iwawe mu rugo iwawe warabikoze icyo gihe rero boyfriend wanjye yari yaje kundeba mu rugo nyine hari ukuntu bacaga udusiri agahita gusifura akakubwira ati ngwino duhurire hano ku muhanda imbere noneho umunsi umwe njye kumureba turi ku muhanda kuko undi mwabaga muhagaze murimo kuganira abana bo muri karitsiye barambona nko mu saa cyenda z'amanywa byari ibintu biteye isoni muri icyo gihe baraguserezaga nk'umwaka ugashira bagusereza icyo kintu rero icyo kintu nyine nicyo kintu cyambayeho numva giteye isoni nicyo kintu niyo mbitekereje n'ubu mpita numva ngize isoni kuko cyagiye byari nka sikandari kukubonana n'umuhungu byari ibintu bikaze ibibazo byose bikomeye nibyo biri kugeraho ni ikihe gihuha giteye isoni abantu baba barakuvuzeho ntabwo turi kubeshya ntabwo bibaho nta kintu giteye isoni kuva mu buto bwawe abantu baba barakuvuze wumve kirakubangamiye tu ko numva nari kukibuka urumva utari kukibuka cyangwa uri kukibuka ukakirengagiye nta kintu bigeze bakuvugaho giteye isoni ubu biragenda bitenda kubaza ikindi kibazo ni ikihe kintu uhora wicuza kurusha ibindi ikintu uhora wicuza kurusha ibindi sikarizi cyabayeho wansi kirarangira abanyicyicuzo sikuru hari kompetisiyo ntigeze kujyamo ariko nyine ntari aware neza nyine ibyo biri and after haza kubaho performance nta idea nyine y'ibintu biri bube nzi njya stage noneho nta idea tu ujya guperforminga performing ibintu biri opposite utambwira ko byari bisekeje niba atari ibanga babitubwira I prefer to keep it. Oh yeah, we took it. Yeah. Feel free. Yeah, one question. Did you come in English? Bitwa iki? Ni A na B. Ego. Kakanya. Okay, yari competition. You be like yari y'amakuru and then ngenda ndi nyine nari nafite kuru ego
the performing after zagusanya nyine nakoze zero work. Yeah. Sorry. Ako wanze kubitugira ubwo birasekeje. Birasekeje none utumye tudoseka. 23. Ni kiye kintu cy'ubusezi wageze gukora kuko nta muntu wakurebaga. Kuko nta muntu wandebaga. Ubuse ni iki? Kera nakundaga kubyina. Noneho nago nashoboraga kujya kubyina mu bantu. Nakundaga kwikingirana nk'ahantu nkabyina. Nkabyina cyane. Ariko nyine nkumva nyine ndabishaka kubyira nkabyira nkumva nta kibazo nkumva ni byiza ariko nta muntu uri kundeba ariko mu bantu simbikore nicyo kintu cy'ubusazi nakoze ndakeka nibyo ni ikihe kintu byakugora kumara iminsi utagifite fone nibyo ni ikihe kintu kidafatika waba wararishijwe nacyo cyangwa situasiyo kidafatika naba nararishijwe nacyo ntacyo sha ntacyo ntabwo njye njya mpfa kurizwa n'ubusa cyangwa ntabwo ugirira oya nta muntu utarira ariko nyine ngiyewe ndizwa n'ikintu gikomeye kandi nanone kimaze nshobora kubabara uyu munsi nkarira ejo ntabwo njye njya mpfa kurira gutya nta kintu kijya gipfa kumbabaza iyo ikintu kimbabaje kirambabaza nkazarira nyine ntabwo nkunda kurira ntabwo ari ibintu byanjye pe ni yo tano fiya ku mukobwa bebe utiyitaho utiyitaho like gute like physically nyine physically gusuka gusa neza yenda gusa adafite amafaranga gusa adafite amafaranga wahita umwanga ugahita uvuga ati mutipe ntabwo yiyitaho it will depend wanamutamu wanayemuha wanamutamu oke ndumva uri umuntu mwiza wanamutamu ariko agasa neza aha ni sawa ni ikihe gihe kinini wegeze umara utoga igihe kinini nigeze mara ntoga shanta ni umunsi umwe wanyemera nawe nkakikubaza njye ntabwo mbikwemereye abatipe bo ngo nakubwira ukarashira baraza kutubwira muri kome hano i Kigali abasore hajya usanga asa neza kumureba kuri loko yambaye imyenda myiza ariko koga adaheruka koga abona amazi agahita avuga ati ndapfuye akiruka
ariko nyine abasista ndatekereza benshi baroga umunsi umwe ubukabije wari munini my next one cyane yageze Yeah, 25. No him character wa movie cyangwa TV show baguhitishijemo kuba we wakwishima nyine wakishimira kuba nkawe Will Smith Inde Will Smith Sorry Will Smith Shanhan Gomozin on you. Will Smith. Bad boy. Nagomoz. Menyan had Bakuritia, and I could go and what to Kuritia and Wish and Sivjo. They can devenge we and Jay. Niki kintu kidasanzwe wakoze kugira ngo wemeze abantu nemeze umutibi seko ntacyo njyewe nkunda kugaragara uko ndi nago nzi kwiyoberanya ndavugisha ukuri nta kintu njyewe nakora ngo nkwemeze uko uri kose nyine umuntu burya yemezwa n'ukuntu uri sibye no mutipe n'undi muntu wese nge nigaragaza uko undi nago njya nihishira fata nimero transform Niki kintu waba warabwiye crush nyine umu sister mukundana cyangwa yena mwakundanye kidasanzwe nzwe gute nyine yenda like nyine ni nkiciye waba waramubwiye nyine kiri nkibanga kidasanzwe yenda yundi uri nko kumwiyemeraho cyangwa iki kwako ndi urimo kumutera udusa kugira umwemeze ntacyo nta kintu wigeze umubwira kugira ngo umwemeze ntacyo ndetse utekereza upfa umuntu yapfuye kugukunda gutyo gusa nta kantu na kamwe umukoreye kari bumwemeze I think of this. 20? But I'm not going to be. What about it? Just liking the photo, you know? Mine par accident, we come to stalking. Shoya Ntago ngiye njye stalking abantu Ndumva ntayi Nuwe mustari ucyeka ko mujya gusa. Sinkeka ko. Inde. Ako abantu akunda kuvuga ko nsa na Eve. Eve. Eh. Nje nabyo nabonye. Go right on base.
ubwo oya wasanga ari byo abantu bari babitandukanye oh yes nagari cyane ibibazo biracyari byinshi nari bireka ninge watangiye ni wari gusoza cyanyuma kirabicyaha 29 Ok. Niyihe ngeso uzi utajya ucikaho? Ingeso yanjye nzi ntajya ncikaho. Ni umujinya. Nkunda kugira umujinya ariko nyine bitewe. Ntabwo nkunda kurakara ariko nyine iyo ndakaye ngira umujinya kandi byarananiye kubireka. Noneho icyawe nicyo cyanyuma twiganirira tukaganira n'abantu wizera ko Illuminati baho yego yego gute ubibona gute Nishi gituma ubyizera. Kubera nyine. Urabihakana? Oya, ntabwo mbihakana. Mbwira ikintu gituma ubyizera, yenda twumve ko nanjye ari cyo gituma mbyizera. Quite a proof, just like. Hari proof. Ni nkihe proof wigeze ubona ugahita uvuga ati ndabyemeye noneho Illuminati bako. Ni ukuvuga ngo man, I don't give a fuck cyane kuri neza Illuminati. So now nigeze njya kureba proof sabe cya what and what. Ariko wizera ko biba. I do see nyine speeches, see. Wigeze ubona inuze aka video kigeze gutrendinga ka Rihanna umucecuru yamuciriye mu maso byagenze bite ntabwo wigeze ukabona ako ka video nke narakabonye kuri TikTok bari kuvuga nyine ko ariwe usa n'ukuriye Illuminati muri iyi si umucecuru ushaje cyane yaciye kuri Rihanna reba nawe umuntu nka Rihanna uzwi mu isi yose twese tuzi twemera amucira mu maso nyine bavugaga ko uwo mucecuru ariwe ushobora kuba kuriye Illuminati ariyo mpamvu yabikoze ukabona Rihanna nta n'ikintu byamubwiye ahubwo nyine yabaye nk'ugize ubwoba bwinshi bavuga ko ariwe umuntu umuha ubaha imbaraga zo kugira ngo tubamenye nyine bagera aho bagera rero ntekereza ko nanjye nicyo kintu nge cyatumye nemera ko ibaho najyaga mbyemera mbyumva ariko nkagira ngo yena ni amagambo y'abantu ariko ako ka video narakabonye numva kante ikibazo wakoze kuza kuri James and Olive urabizi ko wambaye neza merci ako urabizi wambitswe nande Andara Bernard, uyu munsi nishimiye ko wadusanze mu kazi. Wabonye ibikorwa byacu, wabonye dukora gute. Neza. Iki cyangwa urakibona ute? Kiri kuki. Kiri oji. Wabyizera ko ari njye wagikoze? Yeah, I saw it. Oya, uzi se? Ego. Hari abantu nyine hari abantu bahita babihakanira kure. Bitewe nyine n'ukuntu ni myiza. Hari real. Urabyemera? Ni byiza nubwo mbeshye ubwo bari kwifotoreza oya ntabwo ndi kwifotoreza ntabwo ngenzi kubeshya si byo mbeshya biramvuna gusa nagerageza nanjye nabikora ndaza kuyikwereka na nisikariye wari gukora hari uwo nabonye uri gukora stuff ndakomera gutya mva ni imyenda myiza twakoze nka Andara Bernard uyu munsi wasanze mu kazi nishimiye kukubona nishimiye ko tuganiriye nishimiye ikiganiro dukoranye abakunzi bacu abakunzi ba James and Oliver mwamubonye
mwishe ibisubizo bye mwumurerebe kuntu yambaye murerebe kuntu asa neza nabandi bose nibaze tubambike tubatemo ikintu kitwa icyangwe abasore b'inshuti zawe nizere kuzatuzanira abantu benshi kabisa noneho ndabutera tatu ubutahuzantera turi live sibyo ukujya live nuku ukujya live akanerera kuri kamera ndatekereza muraza kumbwira muri comment nka gatatu mwumva nashyiraho baraza kumbwira abakunzi banjye abantu badukurikira umunsi kundi abantu badukunda twe tumaze iminsi tutabaha video nzahora nasaba imbabazi kugeza ryari se ariko ngiye kwisubiraho reka dusezere tubabwira mwakoze kudukurikira kuri iyi channel yacu reka tubwire uyu musore wacu asezere maze nawe ubutaha gira icyo ubabwire Guys, murabeho turabakunda dukomeze dukurikire James and Oliver dukore subscribe ku bantu batarayikora umuntu ugeze kuri channel bwa mbere akore subscribe ndetse mukomeze mukore share like na comment ku bantu badukurikira abantu badukunda abantu bara batwandikira muri comment batubwira ngo twarabuze baradukumbuye reka tubabwire ngo mutubabarire natwe sitwe tuba turi mu tuntu twinshi ariko tutibagiye ko namwe muhari kandi mukeneye ko tubaha ibyishimo murakoze cyane naho ubutaha